Mama wawe gutya, urumva ntabwo ngenda, dore ikirenge cya gisa naho kigiye kuba Imana, paralysé. Ntabwo namureka, ndamukunda pe. Ntabwo wagira ute? Namureka, ndamukunda. Siba! Siba, nanyica, ntabwo. Siba! Siba, siba! Dore ukuntu asa. Wagira ngo ugende nabyaye. Ni ukuri kw'Imana, ntabwo nigeze mbyara. Nkwereke. Ariko se Baguhana, baguhana. Barekera ibi. Se yabyumvise, ariko nawe ibitekerezo nyine, rero ibitekerezo. Mama, ndamukunda, ntabwo namureka. Ntabwo ikindi kubyumva, ntabwo ikindi kubyumva. Habutamwica. Niba ari ibihano se kwamba noneho ugiye no kumureka ngo nkwice? Mama. Ziriya dushaka. Ndabizi, ariko nyine ni ukumuhana, umuntu akanafunga telefone kugira ngo igihe itazongera kujya anamuvugisha. Ariko nawe ntabwo ari ukwica, ujya umenya ko yari amaraso yawe. Mumufungirane, mumukorere ibishoboka byose, ibihano byose abihabwe, kuko aka ni agasuzuguro kaboze, ariko ntabwo harimo ibintu byo kwica. Reka ngusabe. Wakica Rwanda, ariko ntabwo washihera. Bagiye kuba bari abaginga n'abatuma binjira no mu manza zingana kariya. None se uyu nguyu nyine turi kumuhanira ikosa yakoze, ariko ntabwo turi None se kumuhanira nibyo tugomba amakosa. kubaza nawe? Wagiye kwica miri na kamarade se? Ariko se mumbabarire. Wagiye akaba ari wowe Ndabona wica. Ariko reka mbabwire kamere. Ubu turi gukorera igihano ku buryo n'ikindi gihe atazongera gusuzugura umuryango, ariko ibintu byo kwica, ntabwo ugomba kwica umwana wacu kubera ko utamubyaye. Noneho nawe wagiye kwihorera se? Nyurire bene ako kageni. Sinkurire si ibyo ndi kukubwira, si ko kubwira. Iwanjye mufite uburenganzira Hanyuma niba ari bwose. wowe Oya, ariko uburenganzira ntabwo bwo ufite kumwica. uburenganzira bwo kuba wamwica. Kumwica, genda gukemure. Ese ni gute neza bariya Ari baginga? guhanwa ni ukumukubita umuntu, akamwicisha inzara, akamufungirana, ariko ibintu byo kwica ntabwo birimo. Ibi ntabwo bihagije, ntabwo bazi niyo wagira uti ntabwo muzigera Ni mu bantu. gute, ni gute ndikoza nita, ni gute ushobora kwifata wowe, urumva wumva ari ijambo ngo nkunda umwanzi wacu? Mbabarira, ibitekerezo Imana, ndakuretse pe, ndakuretse. Nibashaka gukoresha ibyo ushaka. Ngewe ibi ngibi birenze ubwonko Mami, si. bwanjye rwose, ndumva nta n'ikindi kintu Umva, nakora. umva, Njye birenze umva, ubwonko. umva. None se ubu turakora iki? Ingegera y'umukobwa idashaka kumva. Shakira igunira hariya. Atari wowe se, atari wowe. Ngaho umva bagize. Shakira igunira. None si igunira. Ngiye kugukubitira mu igunira, urwo rurimi urarwibagirwa ko ngo ndamukunda, ukunda haduyi wacu, umwanzi wacu. Reka mubwire, umva nita mwuka byawe, mbabarira ibitekerezo, kuko ni ukuri kw'Imana ngewe ndaza kuvanaho amaboko ngire gutya pe, nagushyigikiye, ariko wapi, urumva? Ani, wambabariye kuko ukareka uriya nyana y'imbwa, kuko watubabariye. Basi tugusabye imbabazi. Ngareba papa wagiye kugushyira mu igunira. Mu kanya aragutaba, we nta mikino agira, ntugire ngo hari ikindi. Kasere ko mwese wese mu nyina wicare kuko urumva. Tumujyane mu cyumba ahubwo bajye kumufungira. Mana, turagushima urukundo rwawe wadukunze mbere yo kuduhanga, waturinze mu byago byose, udukiza mu mibabaro. Turavuga duti: "Haleluya, Imana yacu irahambaye." Turavuga tuti: "Haleluya, ishimwe ni iryawe iteka ryose." Waduhaye ubugingo bushya n'amahoro, turinda buri munsi, uduha ibyo kurya n'ibyo kunywa, wadushyize mu rumuri rwawe. Turavuga duti: "Haleluya, Imana yacu irahambaye." Turavuga tuti: "Haleluya, ishimwe ni iryawe iteka ryose." Nta wundi umeze nkawe, uri Alfa na Omega. Aho tugeze hose turavuga: "Imana yacu irahambaye." Turavuga duti haleluya, Imana yacu irahambaye. Turavuga duti haleluya, Imana yacu irahambaye. Turavuga duti haleluya, ishimwe ni iryawe iteka ryose. Nta wundi umeze nkawe, uri Alfa na Omega. Aho tugeze hose turavuga, Imana yacu irahambaye. Mana yanje, ndagushima ku rukundo rutagira iherezo wampaye, ubugingo bushya, unyereka inzira z'umucyo. Urukundo rwawe rurakomeye, rutambutse inyanja n'imizabibu. Haleluya, turimbire hamwe, Imana yacu yahambaye. Mwami wacu, tugutuye byose, imibereho yacu iri mu biganza byawe. Uturinda amaso y'abaduhiga, uduha amahoro n'umunezero. Urukundo rwawe rurakomeye, rutambutse inyanja n'imizabibu. Haleluya, tuyimbire hamwe, Imana yacu irahambaye. Uri Alfa, uri Omega, ni wowe gitare cyacu gikomeye. Muri wowe niho twese dushingiye. Ishimwe ribe iryawe iteka ryose. Mwami wacu, tugutuye byose, imibereho yacu iri mu biganza byawe. Uturinda amaso y'abaduhiga, uduha amahoro n'umunezero. Urukundo rwawe rurakomeye, rutambutse inyanja n'ibizabibu. Haleluya, tuyimbire hamwe, Imana yacu irahambaye. Uri Alfa, uri Omega, ni wowe igitare cyacu gikomeye. Muri wowe niho twese dushingiye. Ishimwe ribe iryawe iteka ryose.